uri mwiza uri mwiza reka ndabivuge uri mwiza Yesu uri mwiza uri mwiza uri mwiza Yesu uri mwiza reka ndabivuge uri mwiza Yesu uri mwiza uri mwiza niki watanze mwana wa Adamu cyatunyurirwa bigezaho menya karubu nuwagiriwe ngaho nawe ujye ushima uwo mwami niki watanze mwana wa Adamu cyatunyurirwa bigezaho menya karubu nuwagiriwe ngaho nawe ujye ushima uwo mwami Mwongeye kwirirwa ni Patino nk'ibisanzwe aka kanya mumbona mfite ibyishimo bihambaye byo mu rwego rw'ejuru singe gusa n'abagenzi banjye bose muri kureba hanga turishimye bimwe bitavugwa turishimye turi kubashimira bimwe byo mu rwego rw'ejuru turi kubasabira umugisha guturuka ku mana ngo Imana ibaduhere umugisha iba bise navuze uburyo mbivuga Imana ibaduhere umugisha ibaduhere umugisha izakomeza ibaduhere umugisha aka kanya rero nzanye inkuru itandukanye niyo twatangaje mu byumweru bibiri bishize muribuka yuko twaje hanga tubabwira ko dufite ikibazo gikomeye cy'ibikoresho ndetse n'ubushobozi icyo kibazo twagize twagiye kugishyira hanze nyine kugira ngo byibura mugire icyo mudufasha mugire n'icyo mubikoraho nyine nk'abantu bakunda ibikorwa byacu bakunda nyine ibintu tubakorera koko turavuga ati reka tuzo tubitangaze koko niba dufite abantu badukunda kandi abantu twumva bumva icyozo turi gucamo bazadufasha koko aka kanya rero tuzana inkuru nziza nyine yerekana yuko uko koko twabikekaga ko dufite abantu koko turabafite pe turabafite iyi liste mubona hangaha ni liste iriho igaragaza amazina y'abantu bagiye badufasha bagiye batwohereza amafaranga inkunga kugira ngo tubashe gukomeza gukora iyi liste rero nayikoze kugira ngo tuze kuza kubitangaza kubera ko nubwo twatangaje yuko nyine twagize ikibazo cy'ubushobozi bukeya hari benshi ntago babura pe hari benshi bagiye batwandikira message zo guca intege ntago zabura murabizi nyine namwe muri abantu ariko mboneho no gusaba byibura basi nimba nta kintu wakora nimba twarabasabye ubufasha ko kukumva nta kintu wakora ukumva wenda nta n'ubushobozi ufite si ngombwa ngo uzutubwire nabi pe kuko ntago tubikurenganyiriza kugira ubushobozi bukeya si icyaha si ikosa natwe kugira ngo tubishyire hanze bamwe ngo ubwo turasabirije none se tugire dute ko tubafite tugire gute muzicare mubone twavuye mu bintu ntago twasabirije bimwe byo kuvuga ngo wazaduhaye iki n'iki ahubwo twarabwiye ko dufite abafana bacu bakunda ibikorwa byacu ntago mwadufasha mwumvishe ikibazo twagize ndashimira abantu bose badufashije ndashimira n'umuntu wese wagize umutima wo kudufasha ndakaza kugira ubushobozi bukeye nawe ntadufashe nawe urumva ndiye aza kugira ubwo bushobozi baradufashije mbonereho no kunenga kuko niba wumva utanabona ubushobozi wo kabyara byajya biba byiza wicicike ariko utaje guca abantu intege pe nkudutuke impamvu nyamukuru rero nanditse no liste nge nta nubwo byari ngombwa kugira ngo ntangaze nyine abantu twa baduhaye ubufasha ndetse n'inkunga bagiye baduhereza ariko nagiye nakira ubutumwa bwinshi bwa bavuga ngo ubwo ngo mugiye kurya amafaranga ngo mugiye kudukuramo amafaranga nimurangiza ngo muyarye ngo muzabeshye abantu ngo nakino ngo mwabonye ngo cyanga ngo mujye muduhereza ibintu bipfuye ngo twarabahaye amafaranga menshi nyine izo mpamvu murazizi nawe uri kureba kintu kiganiro nimba uri muri abo ngabo ubyiyumvamo ni message twakire zirenga 50 zagiye ziduca intege nyine muri nyinshi zirenga 1000
ariko iyo hajemo message zigera hafi muri 30 gutyo nyine haba arimo ikibazo nyine tubaravuga ngo tugiye kubakirira ariko mwoka byaramwe sinzi ko twe tuje gukirira rwose mu bufasha bwanyu kandi niyo twavuga ngo tuje kubikiriramo ntago byaba ari ibintu bibi muna dufashije tugakira kugira ngo nitumara gukira ku mutima no mu buryo bw'ubushobozi tubahereza ibikorwa bindi byiza bisekeje kandi murabibize twebwe na tubereho kubashimisha ntituje tubahereza video mbi niyo byabayeho mujye mutwihangane hari uko biterwa wenda nuko twaramutsa rwo turamuka neza dufite igitekerezo cyiza rwo binyine tubyuka byanze ntago ibintu byose bihora bisa rero akakanya mumbabarire mwokagira imana mwe ngiye gusoma liste y'abantu badufashije nago ndi bubati ndaho ndabanyuramo nirukanka ni inkunga batanze kugira ngo nubutaho kabyara nawo nuza kugira message utanga runaka gitanga message byibura uvuga ngo nabanje no kumva aho ibyo bintu byaturutse utazavuga ngo waradufashije kandi wenda uri muri abo bantu nawo baduciye intege hano dufite liste nini harimo abantu bagiye badusaba ngo nidutangaza amazina yabo kubwo wenda impamvu zabo bwite tutari butangariza ahangaha ariko abandi bo rwose turaje tubatangaze ndetse n'ibyo bagiye baduhereza niwumva kuri no liste tujye gusoma tutakuvuze kandi koko nawe uri muri abo bantu badufashije ukabyarana ugenda utabivuza atazagira umuntu twita ibisambo ngo twarabiye ngo kugira ngo amafaranga dutangaza make ngo kandi gutwarakiriye menshi tuzavuga ngo twagukiriho ukabyara oya pe twifuzaga ibikoresho n'ubu ngubu nibyo tugisaba ibikoresho kugira ngo tubashe kubakorera ibindi bikorwa byinshi byiza se kuba ngo twifuje yuko mwazatugurira amamodoka ingamazo n'ibiki oya pe ibyo ntago tugize tubivugaho ukabyara so list iri ahangaha rero numva tutagusomye cyangwa ukumva tukuvugira amafaranga atari wandike muri commentaire uvuge ngo ngiye ni runaka werekane na proof taza kutubeshyeraho ukabyara uvuge ati dore ngi screenshot yerekana ko nayatanze ntago mwigize mubigaragaza list hano rero ni iy'abantu benshi ariko ndabacamo nirukanka hari umuntu witwa mugishashiro watanze 350 bosco yatanze 2 yedidi yatanze 5 desire 300 munyangabe 1000 de fonse 400 iradukunda yirene 400 fabio yatanze 200 y'amanyarwanda dusenga umuremyi jean pierre yatanze amafaranga 2 y'amanyarwanda jean felix 2 josué 500 sandrine yatanze 5 jerome 500 alice 1000 marik 2000 pierre 200 zuria 600 Christine 5500 Mediatrice 600 Emeline Jana Higo 300 twakiriye amafaranga kuva muri Amerika umu diaspora yitwa Yahazieri yatanze amadorari 20 aho hanyine 19453 amafaranga ya Serine 5 Jean de Dieu 2000 irenzaho igiceri cy'10 Mama Jihad twongere tumushimira duhaye 14750 Jean Paul atanze 135 Innocente ijana Valentine ijana Théogène 1000 Jean Claude 14700 Deborah ijana Ishimwe 5000 Emmanuel ijana Leoni 2000 Emmanuel 300 Jean Marie ijana Songa 1000 Alexi 350 François ijana Philippe nawe ijana aha hari Delicia watanze ijana Sebahiri watanze 300 nundi mu diaspora wundi wo mu mama ndamushimira cyane ni umukobwa yaramvugishije arambira ngo nawe akunda ibikorwa byacu ngo nituzigire duhagararira mu bushobozi bukeya ariko twebwe ni ubushobozi bwinshi cyane yaduhaye amadorari 60 kuri world limit yatugeze ahagaze 158 na 370 Emile 500 Eriwa 300 Johani ijana Habimana yatanze 25 byukusenge 2500 Gisele yatanze 200 William yatanze 20 Kaitesi Agnesi yatanze ifaranga rimwe Emmanuel yatanze 500 Valentine yatanze 500 Jafari 5 Ernesto Mpone gutyo yatanze 300 3000 nako nyihanganiye 3000 Jean d'Arc yatanze ijana ndetse n'uwitwa Olivier watanze 310 ayo mafaranga yose yateranyije ayo dusomye ahwana n'ibihumbi 147 n'amafaranga 90 inkunga mwohereje ihwanye n'ibihumbi 147 n'amafaranga 90 mwarakoze cyane Imana ibahe umugisha pe ngiye kugeza ubu ngubu mbona buze ikintu mvuga uri wese agiye yitanga mu bushobozi bwe
Imana ibaduhere umugisha wenda sindi bubone byinshi cyane byo kuvuga kubera ko urumva abantu batangaje ko nta bushobozi bafite aka kanya dufite 147 n'amafaranga 90 ni inkunga kandi n'ubundi n'izindi ziracyaza tubone rero no kubabwira ko wenda ntago byahagaze n'umuntu ugifite ubushobozi runaka inkunga zawe ziremewe pe waduha ibikoresho waduha amafaranga waduha location icyo waduha cyo cyose twakemera nge nshimye rero rwose bimvuye ku mutima nk'umuntu kuri team yose ndabashima Imana ibaho umugisha isubiza mu mwakwe nk'inshuri igihumbi mbana uzi uburyo nabivugamo ariko sinzi twebwe tugiye gukora to tugiye gukora iyi ni baza nyine tugiye gukomereza kandi mukomeze kugira umutima wo gufasha nshimye undi muntu nibagiwe hari umuntu nibagiwe wadukoreye igikorwa kitabaho nyine nawe yaradufashije arambwira ati njyewe ibyo nakoze muzabitangaza ngaha ndetse simuntu zanamvuga ariko yaradufashije bimwe byo mu rwego rwo hejuru nyine Imana iguha umugisha yanjye kuvuga amazina yawe ariko bivuze ko yabimbujije nawe yaradufashije cyane nawe kimwe nkuko nawe watubwiye ati twaguhaye inkunga ariko ntubitangaze ari yize warakoze cyane Imana iguha umugisha kandi nawe inkunga watanze ni ikintu ntabona ukuntu nsobanura nyine tuni inkunga ikomeye cyane muri make rero twebwe ibikorwa byacu birakomeje Patino Comedy mana we video nyinshi cyane content nshyashya njye bo sinzi reka stone wagize ikintu uvuga nawe akira nawe ugira icyo uvuga okay nanone turabashimira bw'igikorwa gikomeye mwakoze cyanshimishije singana y'amafaranga mwaduhaye uko ingana ahubwo nuko twabonye ko uko byagenda kose burya icyo wakora cyose ubufite abakuri inyuma kandi bumva ibyo ukora rero mwebwe mwagize icyo mukora turabashimira wabo watanze make cyangwa menshi icyo gikorwa ukagikorana n'umutima wawe wumva ntacyo gushinja Imana isubizaho wakuye ariko niba waragikoze umutima wawe ufite icyo gushinja ubwo nawe wigaye cyangwa wiganirize gusa no kwisubiraho nabyo biremewe turacyakomeje kubabwira ko ibikoresho bikibura ndumva ari ibyo nk'abanyarwanda rero mukomeze mudushyigikire ibikorwa birahari tuzabibaha bingana n'ubushobozi dufite twabahaye liste y'amafaranga mwagiye mutanga watanze rimwe turamushimiye watanze abiri nawe n'umuntu w'umugabo mugendane n'Imana za tubikora ariko ntuzagira icyo dushinje uvuga ngo video gutya nibwo bushobozi ntago dutukana uwo muco ntawo dufite nta nuwo dutunze urutoki uwo muco ntawo dufite n'udushaka uzatubona n'utadushaka nabwo ntuzatubona murakoze cyane ya twongiye kwishimira nyine inkunga mwaduhaye mwese mwabanyarwanda mwe muradusupportinga buri munsi nyine aho biva bikagera tumwe na kintu bura kiba kiza nko kuba ufite nyina abantu bakuri inyuma kuba ukora ibintu bikarebwa bakabishiyaringa bagakora buri kimwe nyine tu kubwi inkunga yanyu kubwo urukundo mwatweretse kubwo ubufasha kubwo ubushobozi mukomeje kuduha nyine natwe kubonya gasana kidutije umwuka w'abazima tugiye kuba ibikorwa byinshi kandi byiza cyane turabashimiye kubwa buri kimwe mwakoze nyine ntago mwatwumviye ubusa Imana ibane namwe ikomeze ibe umugisha mukomeze mwadukurikirane Amen. Bo, bantu bacu turabashimira cyane. Amafaranga 147 n'amafaranga 90 ni amafaranga menshi cyane. Urumva? Kubona abantu tumaze umwaka umwe imyaka ibiri giye kuzura mu minsi mike. Kubona uwohereza amafaranga umuntu utazi kuko umureba gusa. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Hano hanze murabiza ibintu byinshi byadutse. Umuntu araza umunsi akitaka ngo ibiki n'ibiki kuri YouTube ejo mu gitondo akagaruka ari kurira avuga ngo nawe siwe ngo bwari ubuzima ngo baramukoresheje ngo mumufashe niki bintu ntago ari byo twebwe kuba twaraje hano tukabwira ikibazo cyacu dufite cy'imbogamizi niki mukadufasha mu bushobozi bwanyu mufite turabibashimiye cyane nibyo agaciro gakomeye cyane nange ndahanga nta bintu byinshi mfite byo kuvuga abantu babanyuze imbere uhereye kuri boss Baston Barataboy Renzo Kembo nanjye n'abagenzi banjye bakiri inyuma
turabashimiye mu izina rya Patino Comedy. Tunabonera no gushimira n'abandi bantu batwemereye ibikoresho tutarabona ariko nabo bizaza. Mbo namwe nk'abanyarwanda uhereye kunkunda n'ukunda timu yacu. Mu rukundo rwawe dufitiye wadufasha mu bushobozi bwawe ni iki? Ariko ingingo nyamukuru tugejeje aha ngaha tubashimira nuko tugiye gukora mpaka nk'uruhara nta bintu by'imikino twaje tuje mu bicyane. Turavuga ngo mwarakoze cyane kuva ku muntu aduhaye ifaranga rimwe nuko rye nuko ari bwo bushobozi yari afite kugeza ku muntu aduhaye amafaranga 150 nandi arengaho. Bityo rero mukomeze mutube inyuma mudushyigikire mu buryo bw'ibitekerezo, mu buryo bwo kudufasha mu ma location cyangwa se ikindi kintu ubona ushoboye kudufasha. Turahari, ya nimero irahari, uzayikenera bose arahari, azamuhamagare bavugane. Ngeye byarandenze kuko natekereza ukuntu tugiye guhagarara. Avugane muri abantu b'abagabo cyane mbikuye ku mutima, Imana ibampere umugisha. Turashimira abanyarwanda mwese mwadufashije nka timu yacu nini. Turi nini cyane byo kandi nyine Imana yatubaye hafi mu byo byose dukora. Tushimiye namwe abanyarwanda amafaranga mwaduhaye ni menshi pe. Hari abarundi, aba diaspora, mwese turabashimira tubikuye ku mutima. Nago twari tuzi ko hari abantu nyine badukunda bigeza mwese nyine nawe turobanuye. Turabashimira kuri njyewe ndashimira boss wacu nyine twese ko adufasha buri munsi kandi ni watumye iki gitekerezo kibaho bituma n'abanyarwanda bakomeza kudufasha. Ndabashimiye nge na bintu byinshi mfite byo kuvuga ku bintu bagiye bavugaho ariko icyangombwa nge navuga ngo buri muntu wese yaba ari mu diaspora ari mu Nyarwanda se wagize umutima ukunda cyangwa kudushyigikira namubwira ku mafaranga yose yagiye atanga Imana igende mukubira bitewe n'uko nagiye itanga. Murakoze. Na amagambo menshi ngiye kuvuga kuko bagenzi banjye bayavuze. Ngewe ngiye gusoza mbasengera ku bufasha mwaduhaye. Hari aho twavuye n'ubara aho tugeze kandi tubikesha mwebwe atari mwebwe n'abandi twaba tubikesha tugeze. Kambasengere n'ubutaha Imana ikomeze kubaha umugisha natwe dushoboza kongera kuba video nziza. Mana dushima urakoze kuba dutiza ubuzima n'abafana bacu kaba batiza ubuzima kandi turashimira ko abaduhaye inkunga bose ni ku bwawe Mana kuko bagihumeka kandi n'abadafite ubushobozi nimwigaye kuko niko bimera ahubwo kambasengere ku Mana namwe mubona ubushobozi kandi n'abaduhaye ubushobozi turabashimira. Rero Imana ikomeze turinde twese ikomeze kudushoboza. Amen.